Nange kugwe ikaze cyane mu kiganiro cy'uyu munsi muri kumwe na Natasha Kyeza nk'ibisanzwe nizere yuko mumeze neza aho muherereye hose kandi muri kugira ibihe byiza nk'uko mpora mbibifuriza. Uyu munsi rero ndagira ngo nganirize abasore cyangwa se abagabo aho muherereye hose nshaka kugira ngo mbahe tips cyangwa se ibimenyetso bizakugaragariza mu by'ukuri umukobwa murimo murakundana urimo uragukina cyangwa se afite games zitandukanye ashaka kugira ngo agutwaremo mu by'ukuri wowe muri wowe uzi ko ufite gahunda cyangwa se ufite plan ushaka kugira ngo urukundo rwanyu ruzagere kure cyane. Ibimenyetso rero ngiye kubaha ni ibimenyetso umunane mu by'ukuri ni byinshi cyane ariko ibi umunane bigaragara kenshi iyo uri gukundana n'umuntu. Ikintu cya mbere rero ushobora kubona kuri uyu mukobwa ni iki? Uyu mukobwa nta na rimwe uzabona yifuza kukumenya bihagije. Iyo ubonye umukobwa atifuza kugira ngo akumenye bihagije, iki ni ikimenyetso kitari cyiza cyane. Uzasanga uyu mukobwa nta n'umunsi n'umwe atangira ikiganiro hamwe nawe, nta munsi n'umwe ubona yuko ariwe mu by'ukuri wikubisa agashyi ati reka muhamagare, iteka ni wowe urindira ureba yuko wamuhamagara ureba yuko agura amayinite kugira ngo umenye yuko yiriwe, ariko muri we mu by'ukuri ubona yuko atakwitayeho, ubona yuko nta mwanya uhagije aguhereza. Icyo rero ni ikimenyetso ugomba kwitondera cyane nukibonamo uyu mukobwa nakikwereka. Uzasanga uyu mukobwa adasubiza message umwandikira rimwe na rimwe, urandika ukarindira amasaha n'amasaha kugira ngo asubize message rimwe na rimwe, ugasanga mu by'ukuri telefone yayikuyeho cyangwa se yakublotse mu kanya arongera arablokora, you know ibintu nk'ibyo ngibyo. So iyo ubonye rero umukobwa ari gukina imikino nk'iyi ngiyi mu by'ukuri ntute umwanya wawe na mutoya utegereje uzi neza yuko hari kizavamo. Uyu mukobwa gutera urujijo cyane iyo muhuye. Iyo uhuye nawe rimwe na rimwe ubona aje agusanga afite umunezero akaguhobera ati nari ngukumbuye cyane hari hashize igihe kinini. Haca igihe uti ese waruri hehe ko nabonaga warabuze bimeze gute? Umusore ati ese ko nakwandikiye kutansubije byagenze gute? Ukabona tangiye kuguha excuses zitandukanye ati oh nari mfite ikibazo iki n'iki niyo mpamvu utabonagayo ko nguhamagara, ariko ndakubonye ndanezerewe cyane simbizi. Wowe musore rero ukishyiramo imbaraga nyinshi cyane uti oh ati mu by'ukuri uyu mukobwa ndabona nyitayeho, kubona ngaragarije ibi bintu kano kanya nuko ankunda. Washaka gushyiramo eforo ushaka kumwereka yuko mu by'ukuri petetre yuko nta mwanya yari agufitiye cyangwa se hari ibintu yari ahugiyemo none hakaba ahugutse, wabona ubishyizemo umwanya, wabona utangiye kumuha za kiya zikenewe, ukabona umukobwa aritaje, ukabona atangiye kubura tena, ukabona atangiye kukuburira umwanya, icyo ni ikimenyetso kitari cyiza mu by'ukuri abari kukugaragariza. Niba ushaka kumwereka yuko umukunda kuko yakweretse yuko wari umaze iminsi utaboneka cyangwa se bimeze gutya na gutya, ugasanga uramwegereye ariko we yegereye inyuma, ntashaka kugira ngo ube serious muri urwo rukundo rwanyu. Icyo ni ikintu kitari cyiza cyane kizaranga uwo mukobwa mu by'ukuri urangwa no gukina ama games. Nubona yuko agutera urujijo rimwe na rimwe, urabona yuko ashyushye, ubundi ukabona yuko akonje, ni ikintu kitari cyiza cyane ugomba kwitondera mu gihe uri gushaka kugira ngo umubano wanyu ukomeze ujye mbere. Uyu mukobwa niba hari umuntu wikunda cyane niwe wishyira imbere mu bintu byose. Iyo uri kumuganiriza nta kiganiro n'umunsi n'umwe ubona atishyira imbere, niwe usanga ibintu byose bari njyewe, nta n'umunsi n'umwe wari wabona agushyira muri plani ze cyangwa se umunsi umwe ubona yuko akuzana mu kiganiro, abona yuko nawe ushobora kuba ufite akamaro mu by'ukuri mu bintu bari kuvuga. Nta munsi n'umwe aguha akanya ngo nawe participe muri icyo kiganiro cye cyangwa se uzane ama idea yawe. Toujours ibintu bye niwe ubishyira imbere, ibintu bye arashaka kugira ngo ukore buri kintu cyose mu nzira ze, wowe ntugire ikintu uparticipa muri urwo rukundo rwanyu cyangwa se mu bikorwa. Arashaka umutega amatwi toujours, wumve ibyo akubwira kandi ubimushyigikiremo kubera yuko arikunda cyane mu by'ukuri, ntashaka kugira ngo abone yuko nawe
wakwizana mu biganiro cyangwa se wagira icyo uvuga muri ibyo ngibyo, tujuru niwe uza mbere muri buri kintu cyose. Icyo rero nukibonamo umuntu utazishaka yuko mukorera hamwe mube babiri, ni ikintu kitari cyiza cyane iyo ukibonyemo umukobwa nkongo. Ikindi rero kizaranga uyu mukobwa, uzasanga uyu mukobwa yikundira gusohoka cyane. Gusohoka nicyo kintu navuga ko gishobora kuba ari nka therapy kuri we. So yasohotse hanze agahura n'abantu, akenshi ugasanga agiye se mu mabwate, agiye se mu tubare, you know, noneho byamara kurenga ukabona yuko mu byukuri umwanya wose awuspendingira iyo ngiyo, noneho byagera n'igihe ukabona arashaka kugira ngo wowe uze ahubwo mufatanye, niba yatashye ukabona nibwo guhamagaye ati ngwino meze neza ndi hi meze mfite morale. So akagukenera muri uwo mwanya mu byukuri we aba ashaka kugira ngo hagire ikintu gishobora kuba cyakemuka. So nubona umukobwa umeze nk'uwo nguwo, ukunda ibintu byo gusohoka cyane, uri you know uri mu birere bya tari, icyo ni ikimenyetso kitari cyiza cyane mu kimwe mushobora kuranga uwo mukobwa ukina game nyinshi. Ikindi rero gishobora kuranga uyu mukobwa ni ikihe? Uyu mukobwa uzasanga atari yakira ibikomere by'urukundo byabanjirije wowe. Ashobora kuba yaraciye mu mibano myinshi itandukanye, ariko mu by'ukuri ugasanga umutima we ntago wari wakira neza. Kuri we rero kwiha break yo kugira ngo abanze akize umutima we ntago bimworohera, yumva yuko yava muri uyu mubano ajya mu wundi, ajya mu wundi, ashakisha kugira ngo arebe nibura nihe ashobora kuba yatuje. Niba rero yahuye nawe muri kano kanya agifite ibikomere byaba ex boyfriend be, uzabisanga muri uwo mubano wanyu. Uzasanga ibiganiro byo byose ari kugarura aba boyfriend be, ibintu byabaye, uburyo bamubabaje, uburyo byagenze, uburyo abanga, you know, ikiganiro cye cyose uzasanga cyuzuyemo abo bantu yakundanye nabo, aho kugira ngo afocusing cyane ku mubano wanyu, yuhire urukundo atume rukomera cyane hagati yanyu. Uzasanga akenshi agifite bya bikomere, akaba ariyo mpamvu akwegera kubera yuko abona yuko umwitayeho, kubera yuko abona yuko ufite care nyinshi cyane umugaragariza, ariko mu byukuri ntago bimushobokiye kubera yuko bya bikomere, kakababaro, wa mujinya, bya bintu byinshi byo yaciyemo nibyo yagikomezanya nabyo, akaba ari kumwe nawe. Kuri we rero she doesn't care, icyo akeneye nuko amuvinga akabona yuko hari umuntu umwitayeho, umuha attention, umwereka yuko akunzwe tena, kubera yuko ntashaka kugira ngo abe muri ubwo bwigunge. So iyo rero umukobwa usanze agifite ibikomere mu by'ukuri mu rukundo, don't waste your time, muhereza umwanya we abanze akire neza kugira ngo ubashe kuba wamukunda mu by'ukuri. Ikindi rero kizakwereka yuko uyu mukobwa ashobora kuba agukina game, uri umuntu umuhereza buri kintu cyose, umuhereza amafaranga, umwishyurira inzu, umukorera ibintu byinshi bitandukanye, umugurira amavuta, umukorera buri kintu cyose. Uyu mukobwa rero nta n'umunsi n'umwe ashaka kukuvaho iruhande, kubera yuko hari ikintu umukorera ashobora kuba atabona ahandi, ashobora kuba ajya ahandi agakemurirwa ibibazo bimwe na bimwe, ariko niba umusapotinga mu kintu runaka iki n'iki, umwohereza amafaranga se, umugurira ibintu runaka, ya azagumya be iruhande rwawe kubera yuko ukora ibyo bintu byose. Niba uri umusore rero ufungutse amaso, ugomba gustopinga ibyo bintu kano kanya, kugira ngo utange isomo umubwire uti ntago ndi bank, cyangwa se ntago ndi umuntu uri gufashanya. Niba hari icyo ngukeneyeho ni urukundo, kuko niba narakubonye ngukunze mu by'ukuri ntabwo nshaka kugira ngo ube iruhande rwanjye, kuko hari ikintu ushaka kugira ngo unkuremo. Icyo ngicyo rero nubona aba bakobwa bita abakuzi by'ibyinyo, you know, ugomba gukuramo akaguru kawe rugikubita. Nta kintu na kimwe uzakuramo, icyo uzakuramo ni ukuba uzavana
amaboko mu mifuka yawe ugasanga imifuka yose nta kintu kikirimo kubera yuko hari umuntu uri kuyogoza umutungo wawe. Ya yeah, be careful nubona umukobwa ukina game nk'iyo ngiye yo kugukura ibyinyo. Ikindi kintu kizamuranga rero uzasanga uyu mukobwa akubwira ati oh nkeneye umwanya runaka, nkeneye yuko umpa uyu mwanya kubera yuko ibintu uri kumbwira ndashaka kugira ngo mbitekerezeho. Ni byiza gutekereza ku kintu kugira ngo ufate umwanzuro koko wabitekerejeho. Ariko se hashize ukwezi, hashize amezi runaka, uracyari aho ngaho, uracyari muri kurindira yuko agusubiza. Don't waste your time. Hari abakobwa beza bari hano hanze bafite uburere, bafite buri kintu cyose waba wifuza kano kanya. Iyo ubonye umukobwa agushyize kuri hold akubwira ati rindira rindira rindira, ya nuko hari ikindi azaba ahugiyemo. So don't waste your time urindira yuko icyo kintu kibaho. So mu gihe rero agushyize kuri hold, move on, shakisha abandi ubona yuko bafite urukundo kandi rushaka kugufasha mu gihe urukeneye mu by'ukuri, kuko twese tubereyeho kugira ngo dukundane. Ubone umuntu ugukunda, kurespectinga, ukubaha, ndetse akaguha ibyo wifuza, ndetse nawe ukamuha ibyo wifuza. Rero nta kutumwanya wawe bagushyira muri hold all the time. Ya yeah, icyo ni ikintu kitari cyiza cyane nukibonamo uwo mukobwa uba wikinira imikino. Uyu mukobwa ntazahwema kukubwira kenshi ati ndabona mu by'ukuri twakwibera inshuti kuko uri umwana mwiza, ugira imico myiza, mu by'ukuri numva nta n'indi nshuti nagira nkawe. Reka ibi bintu ntitubyihutishe, reka twibere inshuti zisanzwe. Kuri wowe wicaye muri uwo mubano kubera yuko ukeneye yuko ugira aho uzabageza. Ariko umukobwa arakubwira ati reka twibere inshuti. Iri jambo uzaryumva kenshi iyo umukobwa atagufitiye gahunda aza kubwira ati reka twibere inshuti zisanzwe. Ikintu cya nyuma ngiye kurangirizaho ahangaha, uyu mukobwa uzasanga akurutisha inshuti ze. Iyo ukundanye n'umuntu ukabona yuko atakugize priorite muri urwo rukundo, ukabona ko inshuti ze cyangwa se abavandimwe be mu by'ukuri nibo ashyize mbere cyane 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 kuruta umubano wanyu. Listen, don't waste your time. Mu gihe wowe uri gukora effort ibintu byose wabisize inyuma, urabona yuko uri kwisacrifice kugira ngo ubane n'uwo muntu, ariko n'inshuti ze ziza mbere n'abavandimwe be. Uretse ko abavandimwe byo ni ikintu kiri très important, n'ubundi mbere yuko ubana n'uwo muntu hari ikintu cya connection gikomeye cyane cyo kubana n'abavandimwe. So abavandimwe byo survive niba ari kumwe nabo, ariko inshuti ze ugasanga yifuje kujya mu picnic n'inshuti ze, yifuje gukora ibi n'ibi, ariko wowe yakuburiye umwanya. Why? Nuko adaha urwo rukundo rwanyu valeur. Nibyo ngibyo rero nabateguriye uyu munsi. Nizere yuko iyi video ishobora kuba yafasha umwe mu basore cyangwa se umugabo ushobora kuba ari gukundana n'umuntu mu by'ukuri ugasanga afite 90% by'ibi bimenyetso tumaje kuganiraho. Ntute umwanya wawe na mutoya utinda muri uwo mubano, ahubwo shakisha ahandi aho ushobora kubona umuntu ugukunda kandi akakubaha, akubaha na feelings zawe cyangwa se ibyumviro byawe kugira ngo wishime nawe. Kuko kubana n'ubundi nta n'ikindi biba bimaze nuko ushimisha mugenzi wawe na mugenzi wawe nawe akagushimisha. That's it. Iyo utabibonye rero hakiri kare muri uwo mubano wanyu, don't waste your time. Alright, naho butaha rero Imana ibarinde aho muri hose, kandi ntiwibagirwe gusharinga iyi video n'inshuti zawe kugira ngo niba hari ufite ikibazo cyangwa se akaba ari guhura n'iyi problem muri iyi video twavuzemo agira icyo akosora kugira ngo abeho neza. Naho butaha rero Imana ibarinde aho muri hose. Ciao ciao.